rutayiza mu myaka mirongo wari utugejwe i kigali muri equipe yaho ya siporo azizi basitamye korana mu myaka makumyabiri n'ibiri yagombaga kugira ikigali ku isaisatati n'igice abwi muri videwo yabanjije ingi kabisa ubwo rero uyu musore yageze ikigali muri amasaha yakirwa neza cyane ya cyaeubuzwekipe Sport burangaje mbere na murego ushinzwe sekerete nubundi muri iyi ekipe ya Mate ugeni byo nago wibeshye ishe TV niyo tereviyo rukumbi hano Rwanda ikora kuri murandasi ikugezaho amakuru ya sipolo kandi kugia TV tuganira nabangira byo ugasobanukirwa igwa ni igarigish ryabakennye akarusho twihariye nuko tuog ashampiyona y'umupira w'amaguru mu rwanda rwanda primslegue mukamenya amazina y'abakinnyi mukunda hamwe n'umunyamakuru wacu tuyishimire anastashe ktth mwarimu w'imikino okay. umupiwanda <tulia> abarafinda bjgiye kuizera nyimira sht kabisanyimiranngire kazi hano kuri channel ya youtube <tipos> tv nizireko umeze neza cyane aho uri hagiye hatandukanye kabisa nizireko umunsi umeze neza cyane ubuze kugenda neza cyane wkendiygenzi te

ni ingemwe arimo usigaye u rwanda abandi basuye ku ishuri alladu nkuko rero nawe babwiye muri videwo zagiye zitandukanye kuko ntibarabizi cyane ngewe nange nsuhuza abantu banjye mbifu ariko ngabwo kuri izo nkuru nyine mba ngiye kubabwira runaka ndabanza nkasuhuza abantu banjye ndababwiye ko muri videwo dukora iyo wanditse igitekerezo cyo kuvuga ati runaka merereye ahangaha kugira ngo tumenyane ane kujya tumenye ku myunite dufite hano kuri sheni yacu tugomba kumenya n'amazina tukamenya n'abakunzi bacu uu aho baherereye ubwo rero ndagaruka ku mazina y'abagiye bandika muri videwo yabangije iyingiyi ubwo na burekingi agiye inkuru uyu musore agiye aguruka ku kibuga cy'indege hariya muri camerooni yawe nde aaaaa nk'uko umu ajenti we bita bigi emu bigi emutiyeri yari yabitangaje cyane ikabapisa hano iwe nakotinze ubwo rero ndagira ngo nongere ingaruke kuri aya mazina hari n'abasuhuje muri videwo ya ekipi ya epiyara nakoze ubwo rero ngiye kubagaruka kawuhana rwose cyane kugira ngo mbyihutishe aha nawe nkubwira ati niba udukunda ugomba kwandika gushobora kwandika si ngombwa ariko mu gihe ubishatse ati nitwaro ntako amerereye hano muri kano karere ndabakunda cyane emerereye muri bihari ndabakunda cyane ufite cya sitashe wakoze cyane mwarimu wacu turakwemera izo ni mesaje zishobora gutuma umuntu yumva yishimye kabisa udutima twinshi akumva kabisa aranezerewe cyane akumva ibyo akora abantu babihereza agaciro muraza kwihangana noroye inkoko za kijyambere isa kiri kugumya rwose indi isitabinga aya ni amasaha isa ndikodinga muri iki gitondo cyane nyuma y'uko ngo nyungururamajwi ndavuzeho ibaye acipti ndavuga ati reka ntugengaruke ntivugeho gake ubwo rero ndasuza umuntu bita nzamurambaho jadamuru nzamurambaho jadamuru kabisa aherere i nyanza avuga twebwe tuba tuwakurikiye turi i nyanza turabakunda cyane iyo nguyu y'ibiganiro byacu ntabwo ngo ajya bitangwa na kimwe na videwo n'imwe imucika cyane kabisa hari uwo bita emile nwari kabisa nawe ati ndakwemera cyane kandi ni aho ngaho umunsi vedasite nawe ndamusuhuje cyane kabisa yanditse avuga ati muzadusuhuze ndakwemera cyane munsi ntabwo wanditseho aho uherereye hakaza ho bita sadoke nwari w'irurindo mu murenge wa nyisaro

ubwo rero urumva ni ibintu ibari byiza cyane kabisa yumuntu ya y ibintu mukora bari safingodi right hakaza muvandi mwita chaste ati ngewe emerere kayonza chaste kayonza turamusuhuje cyane abantu bamuzi mugende umutere pisi mu ati uwo bita t stash uwo bita mwarimu w'imikino yagusuhuje ati rwose ugubwe neza cyane ati kandi ubutuma ubutumwa n'akarere kacu bakavuga akarere ka kayonza ni keza cyane urumva kaba kanafite kiriya kibuga cya ccya cyangwa ni ingoma ni ingoma nibyo ariko kugira ngo tugere ingoma tunyura kayonza kayonza hariya ahantu niho tubanza kujya gufata ikifunguro tujye kogeza ama mace ndabizi cyane kabuze no hari ahantu hari iki resitora kiremereye cyane duhagararaho ngo rero abantu bikayonza kabuze hafi ya gare gutyo ndahzinzindahazi hakaz noneho bitaniyo ayive eh, pris kabisa herereye ikamunyi abantu bkamnyi sinje anyi niki niki ariko ikamnyi nahanu heza cyane hari zaremera rukoma niahantu habataramo yaezremearkoma umuntu ubwo mugidite mu gidi sogera ngo rero aya mazina niba nibeshye niba nawe nyereranye ariko ni abo mu bateye komantere bifuje ko twaze rwose kuza kubatera akamu n'abandi mujye mukereka amazina yanyu mvuga ati mwarimu wacu tisitashi tica unyitizina ushatse ubona umubwira ati ibintu bimeze neza cyane nanjye nzajya ngaruka nkusuhuza mu yindi videyo ndabakunda cyane rero uyu musore azi basane ekoranya w'imyaka makumyabiri n'ibiri yavutse ku itariki makumyabiri n'enye z'ukwezi kwa munani uyu musore rero z'ukwezi kwa munani uyu musore rero akaba afite umwajya nyine bita bigi emugiti big mgt rero akaba ariwe wabanje kuanonsa iitrevoe mu byukuri yabanza kwidutangariza ko agomba kuzagusnya kip k ybifueumsae maseeraofr kukmuraabrubo yavga muri ekipe ya ate nd kitangije myaka cd mu gihugu cy'ubufransa ari free fr kuza kwita ajya muri ekipe watan, chunyaka, nabura kipe icyo gihe kuko hasi hazamo ibintu bya za kovide nkurwa mufaransa harabyari bikomeye cyane muri ra miridwara za rokiya za natiya za momperiye yari ibintu bikomeye cyane yaza kuri ikipe rero mwaka adakina aza gusimbuka ku mwaka wa bibiri na makumyabiri na rimwe tugiye muri makumyabiri na kabiri bibiri makumyabiri na gatatu sezo ajya gukinira nyine kipe yanavuyemo rwose aza gukina kipe ya akoto siporo efuse di runa aba ariyo agenda arasinyira mu yo ayikinira sezo imwe ubu ngubu yararangije amasezerano ye rwose muri ekipi ko yayasinyira umwaka umwe aya rero yagombaga nyine ntakuza rwose gusinyira equipe ya ahoiyo siporo barumvikanye cyane ni umunyakamerone ariko aba nukomenti nagiye nakira kuri video nakoze bwa mbere bamwira ati uyu muntu ntago afite tayo bimwereka equipe yabayeho itwara ibikombe ni equipe ifite umwataka ati igenderaho umwataka wizina umwataka tuzahavuye umwataka uza akajya mu kibuga abariyo bagakuramo amashyi ari benshi cyane ati uyu muntu turebiye kuri tayo ati ntago turi rwose kubikurura yego nawe uvu nawe ngo nawe uvu miriyoni itararinda ntabwo muri abo uba mubona ngo nawe uca yenda ntabwo ushobora gusuzugura ikintu utarabona ariko hari ukuntu ubona umuntu ugahita wikangamo ariko se murinda kwikangamo umuntu bita aroni gomes bakamara baza si bari ibisore b'imitsi irandarandara ku maboko si twavuga ngo bazica abantu bazica abantu bakoze iki reka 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 ntago ariko kariho kubikora asha mwamba baremwa abantu uramutse utavuye muri na na kociyoti kingisi siwo ari kuza agasimbura agatsinda bitewe amaze gutsinda bibiri imbaho yatsinze kimwe muri reba mucyenda sikapada repoti kagame capi yatsinze bibiri muri pe nahita atsinda ziba ari ubwenge cya nyina n'ahantu uhuye na mba ntabwo batanga peyiniti imba wumva uriya mwana hari ntibishoboka dore ko na yaramubonye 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 uri kumva ubwo rero akantu uvuga ngo umukinnyi kinyi ni muto cyane ariko ntibyabura ntibyabura kuba umwataka mwiza haba ukuntu uba ufite fiti umuntu ubona ari sipini ariko reka tuhanze tubagerageze tuzarebe ku mukino nyine ariko n'ubundi azaza akina na shampiyona kuko shampiyona buri iminsi itatu kugeza uyu munsi aheye shampiyona yaje iyo wikendi we mwana nyagasa ni kuri iyo kana wubwo turashize turashize ngiye kongera kumanura iyi mirimo kuri majeke banamanuza bimfashemo ndabakunda kiyana si ubwo rero uyu mwataka rwose mw'imufeka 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 ataragera iki ataranagera no mu myitozo turaza kumubona mu myitozo verisoni kabisa robine araza gukora imyitozo n'ubundi hasigaye iminsi mike cyane ubwo ku ntoki ni itatu ubwo rero robine agomba gukora

nako dusigaje umurimo bari basigaje mirongo inani na gatanu uyu bari bamaze gukuraho makunyabiri na gatanu basigaje urumva igihe amafaranga amafaranga menshi menshi yari cyane miliyoni miliyoni mirongo bari bari basigaje kwishyura neza ariko nyinshi ajya icyo gihe bari abari bakoranye iyi nama nyine idasanzwe rumva komite ya kipi yahuye siporo yarabitanga ahagenda neza cyane ntahatindinze ubwo rero kipi ya siporo n'ubundi siti ibyo ukeneye amafaranga nk'icyo ushaka kuvuga ntekereza ko uyu rutayizama aramutse bahombe ikia ai cyo kintu cyane kibabaje kibabaje ki jean fidel kandi yaramaze kugenda abona amanotanekereza ko abariyo mumaze kubona icyo jean fideli ashoboye ntabo mukiza muvuga ngo jean fidel ngo nagende na, na muntu kimutera imijugujugu kuri ngubu ngira ngo nawe naebaje kare atinja federo wamuhanga ugira ibyo wikiye amaze kubaka ikipe mu bushobozi avuga ko nta buhari ariko akagerageza akaba amaze gukora ibintu byiza urumva ikipe y'abagabo ari kujyana n'ikipe y'abagore ikipe y'abagore kwitegura imikino ya kafu yimini cempiyonizi ligue nayo igomba kuba mwabonye ko bagomba gukina n'ubundi na ekipe ya uganda ni kwinzani ku byaranze kuri amusikikundiro bitewe n'uko umuntu wari waranje babonye i masaza ko bafata bikaza gufata amajoro bavuga ati rero tuberekane mu buryo ariko ntibaze gukina mukino koko ushaka kuza kudutinza ikipe ya Rospo nayo imeze cyane yayiguriye iri ya video y'abakobwa yiguriye abakinnyi bakomeye cyane n'ura mukinnyi wo muri Ice Gary watakaga ku ruhande ewa n'ubu muhanga cyane mu ita yo mu ita muzamubona yera afite bamwerekana ya yambaye marinette abafite tatouage nyinshi no mukinnyi wo mu Rwanda ubu bonye n'umunyamahanga Rospo zazimaho kabisa